nongeye kubasuhuza mwese abakomeje kudukurikirana kuri iyi channel yacu Ingando online, mbashimira kuba mukomeje kutugaragariza ko mudukurikiye kandi mukabitwereka muri comment zanyu, ari nako mukora subscribe. Uyu munsi rero nyuma yo kubategurira ibiganiro bitandukanye, ngiye kubagezaho ikiganiro cy'uko watunganya umuti uvura amasununu wifashishije igikuka. Bamwe bakita igikuka, abandi bakacyita igikukuri, bitewe nuko ukita cyangwa se izina rikoreshwa mu gace runaka. Ariko igikuka cyangwa igikukuri ni umunyu wifashishwa ahanini mu gutegura amafunguro, ndetse bamwe bawukoresha barimo bagaburira amatungo, abandi bashobora kuwukoresha mu buhinzi, ndetse hari naho nabonye igikuka cyangwa igikukuri gishobora gukoreshwa mu rwego rw'ubwubatsi. Uyu munsi rero turagaruka aho wagikoresha nk'umuti uvura amasununu. Ariko mbere y'uko dukomeza, nagira ngo mbasabe, niba ari ubwa mbere mudusuye kuri iyi channel yacu Ingando online, ntimwibagirwe gukora subscribe ndetse no gukora kuri ako kantu k'inzogera kari muri screen yawe, kugira ngo ninjya ndangiza kugutegurira inkuru njye mpita nkoherereza ubutumwa bugufiya bukumenyesha yuko hari inkuru runaka ndangije kugutegurira. Uyu munsi rero nkuko nari mbigarutseho, ngiye kubagezaho umuti uvura amasununu. Tudatinze rero, kugira ngo utegure uyu muti w'amasununu, hari ibikoresho by'ibanze ugomba kuba ufite. Igikoresho cya mbere kiza ku isonga, ari nacyo navuga cy'ibanze cyangwa cy'ingenzi, ni kuba ufite igikuka cyangwa se igikukuri, abandi bawita umunyu w'ingezi. Icya kabiri, ugomba kuba ufite nibura agakombe k'amazi meza. Agakombe k'amazi meza nako karakenerwa mu gukora uyu muti uvura amasununu. Icya gatatu, ushobora kuba ufite ibuye risukuye kandi rirambuye, ariko akaba ari ibuye ry'ubwoko butavunguka, ku buryo uramutse wenda hari ikintu ubondeyeho ryavunguka. Akaba ari ibuye rikomeye, naryo turaza kuryifashisha, cyangwa se ikindi kintu cyose gikomeye ushobora gukoresha mu gihe ugiye kugihonderaho ikintu. Ikindi turaza gukenera inyundo cyangwa se akanyundo. Utaba ugafite, ushobora kwifashisha akabuye gatoya ushobora kwifashisha uri guhonda, ariko nako kakaba katavunguka. Ikindi turakenera agacupa gashobora kuba gapfundikirwa, kandi ako gacupa nako kakaba gafite isuku. Ikindi rero turaza gukenera akayiko k'icyayi cyangwa se teaspoon. Ntabwo ari akayiko k'icyayi, ahubwo ni kariya akayiko ukoresha mu gihe uri kuvanga cyangwa gushyira isukari mu cyayi, ako bakunze kwita teaspoon. Tudatinze rero, reka tubabwire uko uyu muti utegurwa. Mu gutegura uyu muti rero, ufata igikuka. Warangiza gufata igikuka ukagishyira kuri ka kabuye cyangwa ikindi kintu ushobora guhonderaho. Hanyuma warangiza gufata icyo gikuka, ugafata ka kanyundo cyangwa se akandi kantu wahondesha, aho twagarutse nko kuba wakoresha ibuye ariko ritavunguka. Hanyuma ukagihonda neza ukoresheje ka kanyundo, ukagihonda neza ku buryo ubonamo ifu
iseye, ifu inoze rwose, ku buryo ubona ari ifu inoze. Ni ifu inoze. Hanyuma wamara kubona iyo fu inoze, ukaza gufata ka gakombe kawe cyangwa ka gacupa kawe gapfundikirwa, ugafata amazi ugasukamo utuzi dukeya. Warangiza gusukamo utuzi dukeya rwose, duke cyane, ugafata ka gafu wahonze ukagasukamo. Warangiza kugasukamo ugafata ka kayiko k'icyayi ukavanga cyangwa se ugakoroga, ariko washyizemo utuzi dukeya, ku buryo ubona uruvange rw'iyo fu n'amazi rufashe cyane, rumeze nk'aho ari amavuta ya gikotoro. Ntabwo ugomba gushyiramo amazi menshi ku buryo bicika amazi, oya, bigomba kuba ari uruvange rufashe, rumeze nk'amavuta ya gikotoro, cyangwa se bimeze nk'uko wateka igikoma kikaba gifashe cyane. Warangiza rero kubikora gutyo, ukaba urangije gukora umuti wawe. Navuze nti ufata igikuka ukagihonda neza, ukagihondera ku ibuye ritavunguka, cyangwa se akandi kantu ushobora guhonderaho wifashishije akanyundo cyangwa se ibuye rindi ritavunguka. Noneho ugafata amazi ugashyira muri ka gacupa kawe, ugafata ifu wahonze inoze neza y'igikuka ukayishyira muri ya mazi. Warangiza ukavanga neza ku buryo ubona uruvange rukomeye, rufashe, rumeze nk'amavuta y'igikotoro cyangwa igikoma gifashe. Ubundi ukaba ushobora gukoresha uwo muti wa gikukuri wivura amasununu. Mu by'ukuri rero uwo ni wo muti wifashisha mu gihe urimo kuvura amasununu. Mu kanya ndagaruka mbabwira noneho urangije gutegura uwo muti, urangije kuwukora, ese noneho wawukoresha ute, ese urawunywa, ese ugenza gute? Ndabigarukaho mu kanya gatoya, ariko nkwibutsa rwose gukora subscribe kuri iyi channel yacu, ndetse ukaba wanatera komenti cyangwa se ukaduha like, cyangwa se niba wakunze iyi nkuru ukaduha like, waba utayikunze nabyo ukabigaragaza, ndetse byaba yagufashije ukayisangiza abandi, ukora share ku mbuga za WhatsApp wamo cyangwa ahandi hantu ushobora kuba uri. Tugaruke rero ku muti wacu. Iyo urangije kuwutegura, wawushyize mu gacupa, warangije kuwutegura, wabonye rwa ruvange, ufata rwa ruvange ukarusiga ahantu haherereye rya sununu, ugasiga kuri rya sununu, umera nkaho usigaho amavuta wifashishije urutoki, ugasigaho. Iryo sununu rishobora kuba ari rimwe, ashobora kuba ari amasununu menshi se, cyangwa itsinda ryayo. Niba ari itsinda ryayo ubwo urasiga kuri yose, niba ari rimwe urasiga kuri iryo sununu, ndetse usige no ku kanya gatoya k'ahantu rizengurutse, use nk'urizenguruka, usigaho rwa ruvange rw'igikuka wakoze rufashe. Nurangiza rero gusigaho, urabireka bikumeraho, bishobora gusa umweru bitewe n'igikuka wakoresheje, cyangwa se bigasa umukara, ukabireka bikumiraho. Byarangiza kumiraho rero, ugategereza nibura iminota nk'icumi, hagati y'iminota 10 na 15 maze kubisigaho, maze ukaba ushobora gukaraba cyangwa se ukisiga amavuta usanzwe ukoresha wisiga. Nkwibutsa yuko ntabwo ubinywa, ahubwo urabyisiga. Mu minsi mike cyane rwose utangiye gukoresha uyu muti, ugenda ubona ko rya sununu rigenda rigabanyuka,
rikugeza rwose aho rishiriye. Hari abantu benshi ubwo nateguraga iki kiganiro nabajije ndetse bambwira yuko uyu muti bawukoresheje ukabafasha, ndetse nanjye ubwanjye ubabwira uyu muti narawukoresheje kandi waramfashije ku buryo bugaragara. Ndabashimiye rero kuba mwafashe umwanya wanyu mudukurikiye kuri channel Ingando Online. Mbashimira ku bakoze subscribe, mbibutsa namwe abatarayikora kuyikora, dore ko tubategurira ibiganiro bitandukanye birimo amakuru ajyanye n'ikoranabuhanga, siyanse, bijyanye n'ubuzima, ubuhinzi, bworozi n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero nkaba mbifurije amahoro y'Imana kandi mbifuriza kugubwa neza, abifuriza ishya n'ihirwe aho muherereye hose. Mugire amahoro y'Imana, muhirwe rwose kandi ibihe byiza aho muherereye hose. Naho ubutaha.